Mbahaye ikaze mwebwe mukurikira Inkuba TV 350, mwongera mbasuhuza inshuti zanjye aho muri hose mu Burundi, Kongo, Tanzania. Aba rero nabasuhuzaga cyane. Twari turi mu nkuru y'umunsi yavugwaga hanze ko umukobwa muzi cyane w'ikirangirire mu Rwanda, mwari muzi ku izina rya Bijou, ya akaba kabisa yakoze ubukwe. Se bamwe muri kubyumva gute? Abandi bamwe bari kwandika ku mashusho media, ku mbuga nkoranyambaga hose. Se koko nibyo? Ya, nkaba narinje kubwira abakunzi banjye rero inkuru niyo kabisa, inkuru ni impamo. Yego, inshuti zacu, natwe byadutangaje, ariko byari byiza kuko ni ubukwe bwiza, ni ubukwe bwatangaje benshi, ubukwe busa nkaho bwari butuje cyane kabisa, ariko nyine twabyakiriye gutyo. Natwe mwirirwe, mukomeje kugubwa neza aho muri hose. Nge mwari muri kumwe ni Inkuba TV 350. Sawa.